ngo abakonikoni barogeshereza uburozi bwabo. Ndabwira n'abarozi bose n'abapfumu ko mwijuru hari Imana ikora, bakamenya ko Imana yakoze, kandi umuntu wese uba umuntu akamwica suko Imana itamuzi. Mu izina rya Yesu kora subscribe. Imana iraguha. Tubasuje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Tubashimiye aka kanya Imana iduhaye. Dushimiye Imana ko ikomeje kubana natwe. Turabakiriye kuri Nzaramya TV. Imana yamuri baho umugisha. Reka dusenge twumve ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana yashyize muri twebwe. Imana niyo baho umugisha. Turagushimiye Uwiteka Imana ikomeye, Imana ya sokuruza Abrahamu na Isaka na Yakobo. Uri Imana iva gusenga kw'abera. Wabwiye Daniyeli ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Turagushimiye habwa icyubahiro Mana. Reka Mwuka Wera amanuke akora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwacu, ndetse n'abazareba Nzaramya TV bazabone kuri Imana ikomeye. Hari benshi, hari abakunzi bacu badukurikirana ku munsi ku wundi. Twemerere kugira ngo Mwami Yesu uzane kubohoka mu ijambo ryawe, kugira ngo barwaye bakire, abo Satani yazirikiye mu byaha wabohore kuri Imana ikomeye. Enitasira kuri Imana yacu. Reka Mwuka Wera amanuke kugira ngo aduhishurire ibihishwe, ubuhanuzi bwawe bujye gutambuka, ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Mwami urakoze, urakara mu Uwiteka Imana ikomeye. Tugushimiye kubanye natwe muri byose mu izina rya Yesu, amen. Murakoze bene data. Dushimiye Imana ko ikomeje kuturinda no kwigaragaza mu buryo bukomeye. Yabanye natwe mu cyorezo kandi n'abatuvuyemo. Turashimira Imana ko tukiri bazima, suko twari turi beza, suko twari abakiranutsi, ahubwo ni ukubera imbabazi zayo n'ubuntu tugirira. Imana yamahoro ihabwe icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana rero, twumve icyo Imana izi mu mitima yacu. Imana ibahe umugisha. Kadusome muri Yona, igitabo cy'umuhanuzi Yona, ibice byaho ni 4, umurongo waho 9. Haravuze ngo Uwiteka aramubaza ati, ukoze neza ubwo urakajwe n'uko uruyuzi rwumye? Aramusubiza ati, nkoze neza ukoze neza kurakara, ndetse byatuma niyahura. Reka dusubiremo. Uwiteka aramubaza ati, ukoze neza ubwo urakajwe nuko uruyuzi rwumye? Aramusubiza ati, nkoze neza kurakara, ndetse byatuma niyahura. Reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice 12 umurongo wa 5. Kadusube mu izina rya Yesu. Haravuze ngo niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe, wabasha ute gusiganwa n'amafarashi? Kandi naho umerewe neza mu gihugu cy'amahoro, mbese Yorodani niyuzura uzagenza ute? Bene data, Imana ibahe umugisha. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Harimo twivuga ngo nimba warasiganwe bakagusiga unaniwe, mbese icyo wakoreye cyangwa se icyo waruhiye ukaba ugitakaje, waba wararuhiye iki? Umubatizo wabatijwe waba warakoreye iki? Hari benshi baharanira kugira ngo bigereho ariko bikanga. Ndi topic ivuga ngo Imana itwuhirire agaciza kayo yaduhaye. Imana ibahe umugisha. Umuhanuzi Yeremiya ni umuhanuzi wahanuye ibitabo byinshi, avuga abantu benshi cyane batandukanye, ndetse bigira naho ahanurira i Babuloni umuhanuzi Hagayi
Hananiya aza kuzanamo ubucakura bwinshi kubera kutubaha Imana. Bene data, nimba waratubanijwe n'Imana, ugomba kuba mu buzima bwo gukiranuka, mu buzima bwo kumva ko Imana ibana nawe, mu buzima bwo kumva ko utinya Imana muri wowe, mu buzima bwo kuba utikakaza. Nta kure Imana itakura umuntu, ndetse nta kimana itabasha gukora kuko ifite imbaraga zikomeye. Ndababwiza ukuri ko niba uri umuhanuzi ugomba kuvuga icyo Imana ivuze. Yeremiya yahanuye ubuhanuzi i Babuloni, ahanurira ubwoko bw'Imana ko buzamarayo imyaka 70, ariko arabizira kubera umuhanuzi w'ibinyoma witwa Hananiya yahanuye imyaka 2 ko bazayimara i Babuloni ubwoko bw'Imana. Ariko Yeremiya aza guhanura ubuhanuzi bukakaye gutuma arenganwa ndetse ajyanwa mu nzu y'imbohe. Yesu n'igice cyawo cya 10 cya 32 niko bavuga. Haravuze ngo Eliya afatwa n'ibisonga by'umwami, bamujyana mu nzu y'imbohe, baramutoteza. Kandi umuntu batwaye mu nzu y'imbohe ni umuntu wavuzweho n'Imana, ni umuntu Imana yabwiye ibintu bikomeye. Iyo Imana ikubwiye ngo izagutabara, ntabwo ivuze ngo ugenda wigomeke, ugende we mu buzima bwo kwigomeka. Nimba uri apotre runaka, genda mu muhamagaro wawe, ugende uvugisha ukuri. Hananiya yari asikari mukuri, ariko aza kubeshya ubwoko bw'Imana. Biba ngombwa ko ngo yambura inkoni ya Yeremiya, arayishwanyaguza. Bibiliya iratubwira ngo amaze kuyishwanyaguza, Bibiliya iratubwira neza, iratubwira ngo Imana ibwira Yeremiya ngo kubera ko agushwanyirujeho inkoni, ngo we azashwanyuza iz'ibyuma. Bivuze ngo cyeyo twebwe turi hano imbere yanyu, ntabwo tuba twaje kwiyabonesha kugira ngo bose batuboneshe amaso yabo, ahubwo ni ukugira ngo tubabwire neza icyo Imana ishaka. Umwanditsi w'umuheburayo yaravuze ngo nitumara gukora ibyo Imana ishaka nibwo tuzahabwa ibyasezeranyijwe. Natwe rero twaje imbere yanyu kugira ngo twumve icyo Imana igambiriye mu ijambo ryayo, ndetse no ku bantu bayo bayimenye. Kandi twumvikane, hari igihe twese tujya mu matora ya perezida cyangwa se abadepite, ukajyana ikarita y'itora cyangwa se tugashaka ikarita z'itora zizaduhesha gutora mu matora, ariko ugasanga uyifite si yatoye, kandi irageze imbaraga nyinshi zo gushaka ikarita y'itora. Ndababwiza ukuri ko abashaka ikarita z'itora siko bose bazatora. Hari pekuta sida wayige. Ndakubwiza ukuri ko mwene data wa mubyeyi unyumva uri muri Canada ndetse uri Belgique, reka nkubwire neza ko ngo nimba urasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe, ngo mbese Yorodani yuzura, uzagenza ute? Uzabigenza ute? Ngo ndetse nubwo uri mu gihugu cy'amahoro, ngo Yorodani yuzura, uzagenza ute? Ndakubwiza ukuri ko washatse ukorera Imana, ndetse amashuri wayize uvugana n'Imana, wumva ijwi ry'Imana, ariko uyu munsi by'Imana biteye umugongo. Ndakubwiza ukuri ko imbaraga zafashe Sawuli agiye Damasiko zikamuhindura kubera umucyo gusa. Wa mubyeyi winanizwa nuko umugabo wadakijijwe, kubera ko Imana yamuritse umucyo kuri Paulo, yamumurikira nawe yabasha gukizwa, yabasha kugira agakiza muri we. Wivuga ngo inzoga zaramubase ngo ni umusambanyi, nta kintu Imana yagishatse itakora, ahubwo ikiranukire wowe. Era imbuto kuri we. Niyo mpamvu Yesu yaciye umugani muri Matayo, aravuga ngo mureke urukungu rukurane n'amasaka yarwo. Ngo igihe k'isarura y'amasaka ngo nibwo urukungu ruzacibwa rukahambirirwa rukajunywa mu muriro. Ndakubwiza ukuri ko impamvu Yesu yaciye umugani kwari ukubwira ngo benshi bamenye neza ntabwo Imana ikunda umunyabyaha nk'uko abantu benshi babyifuza. Dawidi yanditse Zaburi 3 aravuga ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi, ngo n'amatwi ye ari kugutaka kwabo kugira ngo abagirire neza. Ndakubwiza ukuri, uri wowe uri kunyumva uri Canada, bene data mukurikira Nzamya TV, turabashimira cyane. Twebwe twahamagawe n'Imana tuve mu buzima bugoye cyane, twabaye mu buzima bw'imibabaro, ndetse bituviramo kuba tutarize ngo tugere aho twashakaga, si uko twabuze ubwenge. Turababwira neza ahantu Imana ikura umuntu. Ndabyibuka
ndi Mwarujugiro Kicukiro, niho nari pushaye ndimo curuza urumogi. Imana yarahansanze itangiye kugenda inteza ubwoba, nkajya mbasha kujya gucoma kandi mfite ijambo ry'Imana. Ndakubwiza ukuri we apotre runaka, simvuza amazina, uriyizi nawe muhanuzi runaka. Yeremiya ari inyuma yawe, ndetse Dawidi nawe wamushumo Dawidi ari inyuma yawe, kubera ko urimo kwibyinamo umugana w'abarundi, ugenda ubipfapfanya, ugenda ufata impande zose, ukagira ngo Imana ntikureba. Ngo mbese nimba urasiganwa n'abanyamaguru bakagusiga unaniwe, ngo mbese Yorodani shakutasi edoza era, Yorodani niyuzura uzagenza ute? Ngo dore uri mu gihugu cy'amahoro, mbese uzabigenza ute? Kandi turabizi mu gitabo cya Yesuwa aravuze ngo bageze ku Yorodani, Yesu abwira iteraniro ryose ngo nimubanze mwature ibyaha byanyu, kuko bari bakoreye ibyaha mu nzira bava muri Egiputa. Ndetse ngo hari abasore bagiye hari abasore bahakuriye barahakurira, baraharongorera kubarongora mu buryo bunyuranye n'amategeko cyangwa se n'uburyo Imana ishaka, barishingira. Ndakubwiza ukuri ko ibintu byose dukora siko Imana igishima. Nimba ufite intama ushumbye, ukaba uyu munsi iby'Imana yaguhaye utange kubisayisha, umugore wawe arararira kandi uri apotre, arara shekoti sina wa, arara yicuza impamvu yagushatse kandi ari kubera wowe, ndetse agira agahinda kenshi kubera ko azi neza ko uri umuntu w'Imana. Iyo uri muhumuriza abantu mu iteraniro kandi bo byaracitse, mu rugo byaracitse, umushyira ku nyeke, abaturanye barabizi, ariko twe mu iteraniro turakubonamo tukabona ko uri intama kandi urisega. Yesu yabwiye abigishwa muri Luka 10, aravuga ngo batumye muri abana b'intama hagati y'amasega aryana, ababwira ijambo rikomeye cyane. Ndakubwira mwene data, hindukira, iri jambo rirareba umuntu wese ukijijwe, waba uri mushumba ushumbye itorero, waba uri umuhanuzi hanura mu mwuka no mu kuri, pekota siwi shawitala moza, hanura mu kuri no mu mwuka, nibwo ibyawe bizagira agaciro. Impamvu Hananiya yahanuye imyaka 2 ni ukubera amarangamutima, ndetse nuko yakoraga yabaga mu buzima abo gushaka indamumbi. Ndakubwiza ukuri rero mwene data unyumva, uri muri Canada, uri muri Europe, uri mu Bubiligi, ndetse n'ahandi hatandukanye, Burundi muradukurikira, mujye mu bya Nzaramya TV, akenshi mujye mubitwereka. Bari muri Uganda turabashimiye cyane, mujye mutwereka ko Nzaramya TV ari cyo ibafasha. Twaje gusana ibyasenyutse, ibyo Satani yagiye asenya impande zose, ariko turababwiza ukuri ko Imana yacu irakora, Imana yacu igira neza. Ngenda byibuka neza nari pushayi Kicukiro Mwarujugiro, nahageze nta nzu n'imwe ihari, ari ibihuru gusa, ariko Imana ikajya insura ikantera ubwoba. Nkabona ndi mu nzu z'imbohe ndahambiriye, nkabona ndibonera amarira menshi cyane, kandi rimwe na rimwe nkajya ku kiliziya, nkajya gusenga, nari mu Gatolika, ndi imbere ndi umuhereza. Ndashimira Imana ko hari ikintu gikora, ikabaza kudukuraho Satani tuzirikiye. Wowe ufite umutware wanze gukizwa, umucireho urubanza, azacizwa kuko Imana niyo kwizerwa. Wowe ufite umupapa pakusi dariwigo, ufite umupapa utakizwa nk'uko ubishaka, wowe mwerera imbuto gusa. Niyo mpamvu hari Imana, Yesu yabwiye intumwa, arazibwira ngo mbatumye muri abana b'intama hagati y'amasega aryana. Aravuga ngo nimugera mu nzira muzacamo, muzabwire nimuzagira umuntu muzaramutse muri mu nzira, ababwira amabwiriza bazagenderaho, amahame bazagenderaho, principe. Ndababwiza ukuri ko iyo itorero rigira amahame, rigira umurongo ngenderwaho, hari igihe itorero hanuka umunyedini, ahubwo ujya uba umukristo, ujya uba umunyetorero ry'Imana. Imana iguha umugisha. Wowe ufite ishyaka nk'irya Nehemiya yagize ishyaka, yubaka inkike zasinyutse Babuloni. Ntabwo yigize avuga ngo njyewe Nehemiya reka nkore umurimo kubera ko mfite inyungu runaka mu itorero, ahubwo yasenye inkike zasenyutse. Bibiliya tuvuga ngo Nebukadinezari anyaga ibintu byose byari Babuloni,
Yerusalemu arabinyaga. Ndakubwiza ukuri papa mama, ndakubwiza ukuri ko iri juru tuvuga tuzaritaha. Ndetse Yesu duhamiriza imbere y'iteraniro, imbere y'abantu benshi, imbere y'abantu bake cyane, muri bake mubasha guhura, yaba ari mu mudugudu, yaba ari mu kagari, yaba ari mu murenge. Ujye ubwiriza umuntu umwe ku munsi, kubera ko n'umupagani abasha kureba undi mugenzi we ati tujyane kwa runaka, hariyo urwaga ruryoshye, hariyo byeri, hariyo mitsingi, hariyo whisky imeze neza, ntabwo iryana mu muhogo. Natwe ibya Kristo ntabwo ari byo bitugwingiza, ahubwo bituma ubwacu duhabwa izindi mbaraga zidasanzwe. Ndakubwiza ukuri mwene data we apostle uri kunyumva, intama wahawe umushumbe ntabwo wazihawe kugira ngo zizabagwe kuri ujya munsi, ahubwo wazihawe kugira ngo zizagira agaciro, zizambikwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Ndakubwiza ukuri ko Dawidi amaze gukira Abimeleki, ngo yabaye umusazi imbere ye kugira ngo mutambuke imbere, ngo ahitanyandika Zaburi 3:4 avuga ijambo rikomeye ngo amaso y'Uwiteka ari kuba kiranutsi, kugira ngo abakize, kugira ngo bakure mu cyobo, kugira ngo batandukanye n'akarande mu izina rya Yesu Kristo. Ndakubwiza ukuri ko izera Imana, uyizere n'umutima wawe wose. Ndakubwiza ukuri ko n'uwizera Imana hari ikintu izakora, izakubwira mukuru mu muryango. Imana ntabwo yitaye kuri Hamani ngo yabaje igiti, ahubwo yitaye ku ijambo yakuvuze. Imana ntabwo yitaye kuri Hamani ngo arimo arabaza igiti, itariki ya mbere abaza igiti ngo uzakimanikwaho. Mama ntabwo uzakimanikwaho, papa ntabwo uzakimanikwaho, mushiki wanjye ntabwo uzakimanikwaho, musaza ntabwo uzakimanikwaho. Hoya, ahubwo Imana niyo kwizerwa, kubera ko akibazanya umunabi, akibazanya ishyari, akibazanya amatiku. Ariko ndashimira Imana ko yaduhaye Kristo kugira ngo uzamwizera wese azahabwe ubugingo buhoraho, iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Imana ihimbazwe cyane. Dawidi yanditse Zaburi avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo amaso y'Uwiteka ari kuba kiranutse kugira ngo abakize, ngo n'amatwi ye ari kugutaka kwabo kugira ngo bagirire neza. Umurongo wa 11 aravuze ngo izagutegekera abamarayika bawe bakugenda imbere. Reka Imana igutegekera abamarayika bawe bakugenda imbere. Ibyagusitaraga, ibintu byose byagusitazaga, ibintu byose byagucaga intege, ibyatuma udasa n'inkiki zasimbutse Yerusalemu, Tobiya na basene baratana bagashemu, wibitaho. Imana yaguhamagaye uri wenyine, Imana yaguhamagaye kugira ngo uzagire umumaro mu gihe nk'iki, kugira ngo uzagire bufasha, uzagire bukure mu bubata bwa Satani. Ariko ndakubwiza ukuri mwene data umurikiranye kuri Kenzarabya TV, iri ni ijambo rifite imbaraga. Ngo mbese nimba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe, Yesu ashimwe, bakagusiga unaniwe, ngo mbese Yorodani niyuzura uzagenza ute? Muri mu gihugu cy'amahoro. Ndakubwiza ukuri Yorodani tuvuga, twabwirije, twumvishe batubwira tutarakira umwami kiza ubugingo bwacu. Hari Yorodani batubwiraga, twari tuzi ko ari ahantu tujya. Kandi Yorodani ntabwo ari yayindi mu kuba abami ba mbere ibice 5. Namani, Bibiliya ngo Namani umugabo w'ingabo z'Isiriya ngo aza kurwara ibibembe. Bibiliya iratubwira ngo iki? Yatubwira ngo amaze kurwara ibibembe ngo hari agakobwa bari barajyanye bunyago ko muri Isiraheli, ngo katanze amakuru ko hari umuntu w'Imana Elisa ngari ku musozi w'Imana, ndetse biba ngombwa ko ajya kumureba. Ariko ndashimira Imana ko Imana itubera amaso. Ndashimira Imana ko Imana ifite imbaraga. Imana yagukuraho Satani yakuzirikiye, Imana yagukuraho karande yagushize, yarakuziritse, irakuzingitiranya, ndetse nta future ukigira, ntabwo ukitekerezaho. Nanjye sinigeze nitekerezaho. Hoya, nari ndi mu minsi mibi cyane igoye. Ndabyibuka neza, nigeze gupanga kwiyahura. Ndakubwira mushiki wanjye, nigeze gupanga kwiyahura. Nubwo uri mu kazi ko mu rugo, wikwiyahura, kurikira Kristo, kiranukira aho uri. Na Yosefu yarakiranutse kwa Potifari, arakiranuka, Imana ibana nawe, iramushyigikira. Nubwo inzira zo gutabarwa zagiye mu nzu y'imbohe, ariko wowe ntabwo uzafungwa ngo utabarwe. Ndakubwiza ukuri ko pfukama ahantu hose uri, shapiko destiama, ushikama ahantu hose uri, Imana yahagusanga. Nta hantu Imana itasaga umuntu. Twasomye ijambo ry'Imana ratubwira ngo Yona ajya muri position Imana itarimo, ahungira Imana igira itarushisha. Nyamara yarazi ko akorera Imana.
na Hananiya yarazi ko arimo hanura mu izina ry'Uwiteka, ariko ntabwo Imana izakoresha Yeremiya kandi Hananiya uhanura ibiranzika, Hananiya uhanura ibizaba kandi abeshya kubera irari ry'iby'isi. Ntabwo Imana izakoresha Yeremiya Hananiya kiriho. Yeremiya aramubwira ngo kubera kubeshya Imana isumba byose. Yo haleluya haleluya, Imana ishimwe kubera kubeshya Imana isumba byose, kubera ko uvuze ngo Imana iravuze kandi itavuze, kubera ko uvuze ngo Imana izatabara abera kandi itabivuze, kubera ko uvuze ko bazahabwa amazu kandi nta kintu Imana ivuze. Iyo Imana iguhaye icyubahiro mu isi ntukishyire hejuru, kubera ko Imana yaguhanura, Imana yagutandukanya n'ibyo wibwiraga. Ndakubwira papa mama, kurikira ijwi ry'Imana, ikintu Imana yakuvuzeho izagisohoza. Tuba dufite iminota mike cyane, ariko ndababwiza ukuri ko ijambo nkuzaniye riravuga ngo Imana yamejeje uruyuzi rwaba ari inzu yaguhaye, uruyuzi rwaba ari umugabo yaguhaye. Imana yaguhaye umugabo, ujya muri Amerika uragenda, none wabonye ko umugore washatse ntacyo yakugezaho, ntacyo yakumarira, wagezeyo ubona abandi bagore beza. Ndakubwiza ukuri, Imana yakubwiye ngo nzabubakira shebikotayazo. Imana yavuze ngo izakurwanirira, izakubera byose, izakwagura, hari byinshi izagukorera. Ukaba usigaye ureba umugore wawe ukamutandukanya, ukamugiranya n'abandi bose, urimo kwishuka cyane. Uwo mugore ugiye guta uri muri Amerika, wita umugore wawe kubera ko Imana yamuvuzeho muri kumwe. Haleluya haleluya, Imana hari ikintu yavuze muri kumwe, wimuta kubera ko Imana niyo kwizerwa. Nubwo ubuzima bugoye ndetse mugeze mu rwego rwo kuba skorofiza z'abana, ariko Imana yavuganye namwe, yavuze ko uzaba dekotika, izabarera kandi bagakura, yavuze ko izabarihirira bakiga. Ni iki kiguteye ubwoba? Kurikira Imana wamenye kandi wizera Imana. Imana niyo buhungiro, Imana niyo kwizerwa, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubushobozi bwo kugira ikintu hindura ku buzima bwawe. Ahubwo abantu benshi barimo barita ku binyoma bimwe bagenda bitambuka ku nkoranyambaga zitandukanye, ariko ndakubwiza ukuri ko Imana iriho kandi izatugirira neza. Imana yafashe mpiri Pawulo agiye i Damasiko kurenganya ubwoko bw'Imana. Ntabwo umugabo wawe yamunanirwa mama, ntabwo umugabo wawe yamunanirwa papa, ntabwo umugore wawe yamunanirwa, ntabwo mushiki wange, ntabwo Imana yakuretse kuba uri muri korari ukaba ukora ibyo ushaka. Sukwitapiko sayama, suko Imana yakuretse, ahubwo yabaye ikuretse gato cyane kugira ngo irebe. Ariko umuntu afashe mu gitondo, afashe urugendo agiye kurenganya ubwoko bw'Imana. Yari asanzwe abikora, ntabwo ari ibintu byamugwiririye. Yari asanzwe arenganya ubwoko bw'Imana Yerusalemu, abana bashyira mu nzu z'imbohe, abana arabica, ba Stefano abatera amabuye, abaciraho iteka. Ariko ndakubwiza ukuri ko Imana nimba ishaka ko umugabo wakizwa azacizwa, ariko wigenda ubibwira abandi bantu, abantu bibwira bazagusenyera. Gisha Imana inama, nizakugira inama, izakubwira ngo mwana wanjye mfite icyo nzakora akizwe, mfite aho nzamusanga akizwe. Ariko wijya kubwira abantu ngo umugabo wanjye yarantaye, umugabo wanjye ari mu bandi bagore, wibivuga hoya. Urimo kwisenyera urugo, urimo gutuma wisengera urugo, urimo guhurwa Satani kugira ngo nabyumva ni divorce. Yesu ashimwe, haleluya. Bene data nabasuhuje, wowe uri muri Europa, Imana igumugisha. Ufite ishyaka ryo kubaka inkike zasenyutse muri Israel, ariko humura, Imana iri mu ruhande rwacu. Icyo kintu cyose yavuze izagikora, icyo yagambiriye izagisohoza. Yabwiye igitabo cya 4 cyo kubara, Bibiliya iratubwira 23:19. Imana humura mama, humura mushiki wange, humura. Imana usenga unyagirwa mu butayu, Imana wakoreye kera, Imana urinimbiye kera, uyu munsi iracyakuvugaho, irakuzi. Uriya muntu umusambanyi ntabwo tumucireho iteka. Imana niyo kwizerwa, Imana izamuzana. Ni igihe cy'Imana kitaragira ku buzima bwe. Nta kintu wakora ngo umugabo wawe ahabwe agakiza. Nubwo haza umuntu ufite amavuta ameze ate, Imana niyimurika mu maso he akabasha guhindukira, wimuciraho urubanza. Ndetse ari abantu maze iminsi mbona kuri channel zitandukanye,
ku YouTube mbona abantu bagenda basebya abandi, kandi umwanditsi wanditse igitabo cy'umuheburayo yavuze ijambo rikomeye. Haleluya. Yaravuze ngo mugire umwete wo kubana abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, ngo kuko utejejwe tuzareba umwami Imana. None wowe uri guci imanza igikona cyagaburiye Eliya mu giti cy'umurotemu, ntabwo uzantu cyaturutse. Wasanga Eliya yari umudivantiste, wasanga Eliya yari umwisilamu, wasanga Eliya yari umukatolike. None urimo guca imanza ngo twe ntabwo dusenga nk'abariya. Wica imanza kubera ko ahantu hose ari umugeni. Ndakubwiza ukuri, Paulo yanditse ijambo rikomeye aravuga ngo nimwambare imbaraga, ngo kandi mugende nk'abafite umucyo mwitabaza, ngo kubera ko uwo muremyi wanyu ngo ari bugufi kandi asaza nazatinda. Ndakubwiza ukuri ko uri ucira urubanza, uri uvuga ngo ntago azajya mu ijuru, ahubwo azagutangayo. Azagutangayo. Ntabwo nzi ko nakizwa. Ndabyibuka neza nigize gusenga amasengesho y'isi 3, Imana irambwira ngo mwana wanje babandi ubona bari hejuru, babandi bihaye amatitire runaka bazi ko bagezeyo, nabahaye uruyuzi, namejeje uruyuzi umunsi umwe, uruyuzi rwakubereye inzu, none inzu tumye va ku Mana, uruyuzi rwaba imodoka utunze. Ariko Imana irimo kukubwira ngo nimba wanze gukorera Imana ukabuhindiye position yayo, ukabubwira itarushishi kandi gushaka Nineve kujya kubura umurwa wayo, kandi Nineve hari abantu batazi gutandukanya indyo n'imoso. Haleluya. Imana yagushaka kugira ngo ugende usane inkike zasenyutse Babuloni, Yerusalemu sorry. Imana yagushaka kugira ngo ugende ujye ku Nineve, ugende uburi umurwa wayo, bave mu bishyaha bahindukire. Ndakubwiza ukuri ko urwo ruyuzi Imana yakumejeje umunsi umwe igiye kongera iruteze intinda, igende irurye irucamo hagati, maze nirwuma uzayigarukira. Yona atuma abakonikoni bakizwa. Haleluya. Yona atuma abakonikoni bakizwa. Ibintu byose baba bari mu bwato babishyize mu bwato, babishyira mu nyanja umuhengeri. Kubera iki? Haleluya. Imbaraga z'Imana ziriho. Imbaraga z'Imana ziriho bene data. Imbaraga z'Imana ziriho. Nimukorera Imana nk'abazapfejo. Iyi si tuzayisiga, iyi si ntabwo tuzayirambamo, iyi si tuzayisiga ntabwo tuzayirambamo. Nuko nimukomere kandi mushikame. Ndakubwiza ukuri, nimba abanyamaguru baragusize, wagiye muri korari ugenda upanze, abandi baca ku irembo, ndakubwiza ukuri ko Imana yavuganye nawe ko izagukoresha iby'ubutwari. None usigaye utanga avance. Impamvu watanze avance kuri ya musore nuko wari uzi ko utazamuronka. La bosi ederego. Impamvu wagiye gusambana nawe nuko wari uzi ko utazamuronka, niyo mpamvu watanze avance. Impamvu wagiye gutanga ruswa kuri perime nuko wari uzi ko utazayironka. Ariko umuntu yizeye Kristo abazi neza ko Kristo azamurwanirira. Yohana 2 haravuze ngo vino ishize, ngo Yesu abwira abahereza ba vino ngo nimuvome muzuze intango. Baravoma barazuzuza, ngo amazi arasendera, ngo arabategeka ngo nimushyire umusangwa, ngo umusangwa cyisogongera. Mana we ngo avuga ijambo rikomeye, ngo abandi batangiza ziryoshe, ndetse bagarutse bibishe, ngo ariko washinguye inziza. Haleluya. Ngo Imana yashinguye inziza ziryoshe. Ndashimira Imana ko nubwo dusenga bisharira, ariko Imana yo kwizerwa. Nubwo papa nubwo usenga nta buzima, nubwo ubona kredi yakwatatse, ariko ndayitegetse mu izina rya Yesu, ndayisitaraza mu izina rya Yesu Kristo. Ndakubita hasi zo mbaraga, acira ubutabazi bw'Imana. One ozita rabo shawi henita kozita ramo. Imana mama nubwo nukabona umutwara kugenza wijya mu bapfumu. Ijambo ryatubwiye muri Yona kandi haravuze ngo abakonikoni bose banaga ibyo barafite mu nyanja umuhengeri. None nawe niki wakura mu bapfumu cyakubakira? Kurikira Kristo wenyine niwe werizima ryanzwe n'abubatsi, ariko kumara ryaratoranyijwe. Haleluya. Haleluya. Ndakubwira Imana ikora, Imana ifite power. Power yanike Efeso 3:20 avuga ijambo rikomeye, ngibasha gukora ibiruta cyane dusaba n'ibyo twibwira, nkuko imbaraga zayo ziri kandi zidukoreramo. Humura shikama kandi utumbire Yesu. Tumbira Yesu azakugirira neza. Niwe bazi yo kwizerwa. Wikwizera abantu, wikwizera potere. Hoya harimo n'abicina bavuga ngo ngiye babona abazi kuguhereza urubyaro, barakubeshya. Naho batandukanye n'abapfumu.
Hana yategereje urubyaro ndetse akajya igishiro ku musozi agasenga Imana. None wowe kurindira no kwihangana biranze. Paulo yandikiye Timoteyo kabiri avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo Timoteyo mwana wanjye ukomerere mu buntu uboneka muri Kristo Yesu. Aravuga ngo ibyo aramubwira ngo ibyo wanyumvanye ubimenyeshe n'abantu bose bakwizerwa kandi bazabasha kubyigisha abandi. Avuga ijambo rikomeye cyane, aravuga ngo ujye wihanganira imibabaro kuko ari byo bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo. Nawe ihanganire ibikugerageza, ihanganire ubuzima urimo, ihanganire uburwayi ufite. Bwira kansa urwaye, wowe uri muri Canada urwaye kansa, ndakubwira ngo iyo kansa bwira Satani, mutangarize ngo ntaramenya ko nyirwaye nari muzima. Haleluya. Naramenya ko nyifite nari muzima, noneho menya ko ndwaye kansa. Sibwo ngiye gupfa ahubwo ngiye gukira, kubera ko yandinze ntarabimenya. N'uyu munsi nkaba nabimenye iri kumwe nanjye, kuba ntarapfuye ntarabimenya ko nyirwaye. N'uyu munsi Imana iri kumwe nanjye. Ubwire Satani ngo nubwo menye ko ndwaye diabete, ariko hari Imana yandinze ntarabimenya. Ariko Satani naguteza ubwoba ugatitira ukabivamo, Imana ukayishyira ku ruhande. Nukwinda kubwiza ukuri ko no gupfa urapfa. Imana niyo buhungiro bw'abizera, niyo buhungiro bw'abizera. Ngo ubwo yababajwe kubwe ngo nta kizatuma adatabara abageragezwa bose. Ndakubwiza ukuri ko niba Yesu Kristo yarababajwe cyane, Yesu yambaye ibirenge, Yesu yambaye inkweto imwe rugabire n'ikanzu, baramuvuga baramutoteza, b'Abayuda batamwemeye. Ubu dufite Abayuda batamwemeye. Yohana 19 mu butumwa bwiza atubwiye ngo Abayuda batamwemeye babwira Pilato. Haleluya. Babwira Pilato ngo nabambwe Kristo nabambwe. Ariko Yesu yari muri plan, ntabwo bari kubambura Baraba, kuko Baraba ntabwo ari kudupfira, ahubwo babambuye Baraba, Yesu arabambwa kugira ngo uyu munsi mbashe kuvuga imbaraga za Kristo, mbashe kumuhamya shiza amanga. Kandi ndakubwiza ukuri Imana yaratwiyeretse mu minsi yagiye itambuka, mu myaka yagiye itambuka. Yadukuye Irodobari, yadukuye kwa mwarujugwe mu ishyamba, yamuye Kaciro muri Banyahe. Ndimo ntambaza icyo bita witi urumugi. Mwene data, Imana yampinduye nawe yaguhindura. Ariko va mu byo wibwiraga, Imana yantabaye nawe yagutabara. Mushiki wange, ubusambanyi buri munsi warawihana. Ariko Daniel yagambiriye rimwe gusa, ngo Daniel agambirira mu mutima kutaziyandurisha ibyo kurya bibwami. None Imana nishaka bahora batura ibyaha, ahubwo irashaka bagambira mu mutima bakabireka byose. Ntago ishaka bahora baba ngo ndatuye, Imana bari ubusambanyi, Imana bari kwikinisha, Imana bari ibindi byose muzi. Ahubwo Imana yashaka umuntu ugambiriye, gambirira ureke uzinuke nkuko umubyeyi azinuka ikintu yatwite. Haleluya. Dosi ebosha wida kota ya sonima labo ekatakosta. Imana ni witakusama, acira imbaraga zigukura mu byaha, acira imbaraga zagakiza, acira imbaraga zizatuma umenya Kristo, zizatuma umuneka rumuremye, zizatuma ko ari hejuru y'imiraba yose. Matayo 8:23 ngo Yesu ngo asanga abigishwa mu nyanja, ngo ariko asinze ari mu bwato aryamye bwerekeza. Ijambo ritubwira ngo kiratubwira ngo Yesu aryamye bwerekeza, yari yiseguye umusego bishushanya ukuntu nawe ujya uryamye wawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Imana ibamera umugisha, Imana ikubyutsa ahantu Satani yagushize, Imana ikubyutsa ahantu Satani yaguzirikiye. Nimba ari karande turayica mu izina rya Yesu. Nimba ari uburwayi bwatumye utaririmbira Imana kandi ufite ijuru ry'Imana yaguhaye, ndagukuraho Satani yagushize mu izina rya Yesu. Nimba urwaye indwara z'amayobera, Kristo yavuze ngo kira. Aherutse kujya Yeriko ahasanga impumyi Barutimayo. Mariko 10:46 turavuze ngo umuhungu wa Timayo ari witwa Barutimayo, aravuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira. Haleluya.
Yesu ngo akimwumva aravuga ngo ninde uvuze igisekuru cy'iwacu. Hari igihe nawe ujya ugira akantu ukora kuri Kristo kamugore ku mutima gatuma amanuka, iyo sida yashirira, iyo diyabete yashirira, iyo kanseri yashirira, iyo mitwe idakira, umugongo udakira, uhora ucika intege. Mama uhora ucika intege, akira ubuzima, akira kubaho, akira ubuzima ufite ishusho. Oya, Imana ikeneye ba Nehemiya bubaka inkike z'i Yerusalemu zasenyutse batitaye kuri kuri ba Tobiya na ba Sanibalati na ba Geshemu, bakubaka inkike bafite amakuru. Imana iho umugisha mu izina rya Yesu. Dusatira umusoso, reka dusenga Imana. Dusenga Imana. Imana yaguhaye uruyuzi, uruyuzi ruvamo inzu uyirimo ariko uvuye muri korali. Uri apostle, uri apotre runaka, ntabwo ndimo nibyo kuvuga amazina y'abantu. Imana yaguhaye abushumba ariko umaze iminsi, umaze igihe wirara, umaze igihe umuntu aguhamagara wo mwitorero ukiri hasi ngo nsengera mushumba, ukamuha randevu ntunamusengere. Imana irakubwira ngo igiye kuza, uruyuzi yaguhaye iruce nawe usubire mu butayu. Pekutasi, iyo umuntu azi yava ntabwo ayoba. Ndakubwiza ukuri ko Imana aho yakugejeje yahaguhanura ikagushyira hasi, kandi wowe umunga abandi, kandi Imana yaraguhaye ubushawe ngo abantu baguhereza buri munsi. Ariko wowe kudatanga ukamushaka abantu baguhereza buri munsi. Ndakubwiza ukuri ko Imana, umuntu wese, abo umuririmbyi, abo umudiyakoni, ngo iyo dusomye ibyakozwe n'intumwa haratubwira ngo abadiyakoni bakera baguhaga gukora ikidiyakoni wuzura umwuka wera. Ariko uyu munsi nuko ufite ikinyita, ayiwe data we, nukuba hari uko wambaye kositime. Imana uko yanga umuntu umunyabyaha, Imana yanga umunyabyaha muyimenye. Ntabikunda umunyabyaha, ntabikunda umunyabyaha. Igitsura cy'Uwiteka kiri ku banyabyaha kugira ngo atsembe kubaho kwa mwisi. Ninde muri mwebwe wishimira gusitara? Ninde usitara akajya mu gusenga agashima Imana? Ntawe. Nta muntu ujya gushima Imana ngo mvuga ngo Mana ndagushima ko nasitaye. Niyo mpamvu n'Imana ntikunda umunyabyaha. Gambira mu mutima, ihaze kumva umuntu uvuga ngo ndashaka kwihana buri munsi, ubyatuza akanwa ko kureka byaranze. Wowe gambira gusa, bundi Imana gutabare. Imbaraga z'Isiyoni zimanuke zigukuraho Satani yagushize mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Sengera umuntu wese uzi ko afite titire ko ari umukozi w'Imana. Imana imugarura icyizere, Imana yongere imukoresha ibikomeye. Ndetse undi wa kabiri, hari umubyeyi usengera umugabo we ngo akizwe. Imana nigiye kubyikorera. Humura, Imana igiye kubyikorera. Nta kintu wakora kugira ngo umugabo wakizwe. Imana itamuritse na toci imumuriki, umucyo wayo imufate mpiri. Ariko hari abakozi b'Imana nabo bagiye kuva mu nzira, nka Hananiya wabuzije Yeremiya guhanura iby'Imana ivuze akamurwanya. Ngo Bibiliya tuvuga ngo Yeremiya aramubwira ngo kubera ko wabeshye Imana ya Isiraheli nicyo gituma uyu mwaka ugiye kuwupfamo. Byarangiye Hananiya apfuye, maze Yeremiya arahanura. Hari ba Yeremiya bari inyuma bagiye guhanura ubwoko bw'Imana, bazabugeza aho Imana ishaka. Nubwo ubirimo utabirimo, ariko hari abakozi b'Imana. Hari ba Dawidi mu ishyamba, Imana igiye kurindagiza Sawuli kugira ngo yimike Dawidi. Imana yavuzeho kera. Imana ihimbazwe, Imana igira ibintu ikurindagiriza mu izina rya Yesu. Urakoze, amasaha ari kudusatira. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ndakubwira wose uri inyuma, garukira Imana. Imana ni nyembabazi, Imana nicira abantu iteka. Abantu bashyira akadomo ariko Imana ikagasiba. Abantu bavuga ko ntacyo uzigezaho, bavuga ko utazubaka, bakuvuga ko utazimariye, ariko Imana yo mu ijuru ikintu yavuze izajya ikurikirana.
Mwitangiriro 15 aravuze ngo Abrahamu ngo abwira Uwiteka ngo niki kizanyemeza ko uzakomoka mu rukiri rwanjye ari uzaragwa ibyanjye kandi wanjye ari Eliyezeri umunyaDamasiko. Imana imubwira ngo humura, imusora hanze imwereka inyenyeri ngo bari inyenyeri zimunana kuzibara. Imana ibi ubutabazi ifite, Imana ibintu ifite ntabwo yabura mu butabazi bwawe. Humura rero, Imana ikimwe nawe, Imana izo kurwanirira intambara nini n'indwa ku buzima bwawe. Korera Imana nk'uzapfejo kandi wanga isi nk'utuzayituramo. Abantu benshi ariko mujya mwitegereza mu isi ijye bashushanyiriza iby'ijuru. Hari igihe umwana akundwa n'umubyeyi, ariko iyo uvuye mu mubiri bagushyira mu isanduku, umubyeyi bagukundaga mama bagusora reba Kristo niwe mujyana no mu rupfu muzajyana, ngo nubwo waba warapfuye no kuzazuka waramwizeye. None shikama kandi wizere Imana niyo kwizerwa, izagukura na hahandi umuryango utari kugukura, inshuti zagukura, abavandimwe batagukura. We shikama gusa wizere yaguhamagaye niyo kwizerwa, izagutabara, izakubwirira neza, izaguha ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije bayikunda. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 7 haravuze ngo abashaka ubwiza n'icyo no kudapfa niba bishakije gukora ibyiza bani dosi era bozi badacogwa izanikota boss izabitura ubugingo buhoraho. Va mu byaha, tandukana n'icyaha papa, tandukana n'icyaha. Nubwo uri umudiyakoni ntuzafata igaburo ryera n'ibyaha. Imana yanze ibyaha mu rusengero rwayo. Imana igiye mu bashumba abatorero. Imana yabamereje uruyuzi kugira ngo bugame izuba, ibakure mu gukodesha, ibahereza amazu, ibahereza imodoka. Bibagiwe tapendigo barazitaye, ariko mwishize hejuru. Ntabwo mukibasha gusengera itorero ry'Imana ntukiriza ubusa, ahubwo uri kuri kamera ubwira abantu ngo nimuze barabahesha umugisha. Ntabwo uri Imana, ntabwo uri Imana. Imana yo mwijuru iyo umuntu ayizeye ihindura amateka. Iyo uvuze ngo niwe utanga urubyaro, na Hana yari kuza ukarumuhereza, ariko Imana iravuga ngo ninjye waziginde ibyara. Yesu ashimwe. Imana y'umugisha. Reka dusenga Imana. Ndakubwira imbaraga zikura umuntu ahantu Satani yamwoheye, umuntu dayimoni yaboshe. Imana ibasha kumuzitura, ibasha kumutandukanya n'imbaraga z'abazimu, ibasha gukubita hasi imbaraga z'abakonikoni z'abapfumu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Reka dusenga Imana. Dusenga n'Imana bene data. Wowe ushaka kwakira umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, reka dusenga n'Imana. Nawe kandi ugarutse wari umukozi w'Imana, wari umuvugabutumwa, ariko ubusambanyi bwawe kwikinisha sola mazi ego, kwikinisha kwawe ugira n'ubusambanyi bwawe, ibyo ngibyo nutabyihana Imana iraje. Bikusi dale wiza ina mazi etros. Imana irakubwira ngo va mu byo wari urimo wibwira. Imana ikwereka icyerekezo gifatitse. Kandi iyo umuntu yambaye inkweto imukwira, reka mvuge kano kantu, iyo umuntu yambaye inkweto imukwira abameze nk'umuntu ufite agakiza kari muri we. Ariko iyo wambaye inkweto ikuvamo umeze nk'umuntu utunze agakiza katamurimo. Iyo umuntu yambaye inkweto imukwiriye kamisubiremo abameze nk'umuntu utunze agakiza ari muri Kristo na Kristo ari muri we. Ariko iyo ufite inkweto zitagukwira, iyo uzambaye zirashabuka. Hari abavuga batumwa bambaye inkweto zishabuka, hari abahanuzi bambaye inkweto zishabuka, hari abaririmbyi bambaye inkweto zishabuka. Mperutse kubaza umuntu perezida wakorara ahantu amubwira ijambo rikomeye. Namubwira ariko korari yanyu ko ihora iririmba neza, ihora iri smart, ihora imeze neza, n'ukuri isusurutsa abantu. Arambwira ngo nukubera siyasa. Abantu bari kuririmba ku ruhimbi kubera siyasa. Umuntu avuga Imana kubera siyasa, kubera inyungu ze bwite. Ndakubwiza ukuri, nudahindukira urapfa. Nudahindukira inkota iraje. Hindukira Imana igutabara. Hindukira Imana igugire neza. Mama, hindukira Imana igutabara. Papa, egera umugore wawe
wamushatse umukunzi waramukoye wibona ko Delila ariyo nziza cyangwa se ari kubereye wamukoye umureba nta muntu wakurangiye niwe wagiyeyo uramukwa ndakubwiza ukuri ko egera umugore wawe nimba waruteye intambwe umusa umuhunga garurizi gaterizi rutizo wateye umusange kubera ko wamukoye umukunzi ndakubwiza ukuri ko wamushumba uraza umugore wawe ku nkeke urageze ukaza kuri kamera kwiza ubwiriza abatuye isi bose wabwiriza kubaka ingo zabo kandi we wararusenye uraza ibyuma ku musego wowe ndakubwiza ukuri ko ihane uri umushumba ariko ihane ntabwo twigisha abantu ngo twigisha Kristo ahubwo iyo waje kuri kamera wirirwa utanga ingero z'abantu baguye ibyanditswe bitubwira muki biratubwira ngo mwirinde mutagwa n'abahagaze mwirinde namwe mwagwe mu basenge mu basabiri aho uri kubamamaza kandi umushumba ushumbye itorero garukira aho ngaho haruherutse kuvuga ijambo rikomeye avuga ngo Rahabu mu maraya ngo yaryamanye ngo n'ababatasi ariko bene data mwatinya Imana mutinya Imana nta kintu wakora ngo gitangaza imalo decide kota Imana atari ikoze gitangaza nta muntu wakora gitangaza ubwo bwaba kuri bitangaza wosuwe Imana twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo Yona arakazwa nuko uruyuzi rwumye atazi umunsi rwameze ndakubwiza ukuri ko nawe ugiye kurakazwa n'Imana igiye gukora ko wanze kuyumvira wanze gukurikiza iby'Imana ishaka uva muri korari uragenda waragiye urishingira wagiye mu bindi bitandukanye ngo covid ariko covid gute ngo hazabaho inzira nyabagendwa abandi imitima ntibazayinyuramo ndakubwiza ukuri papa mama mushiki wange ndakubwiza ko iyi nzira iratunganye nevyiri iyo ubona hakubone yabari hujja Imana yabwiye Yeremiya 40:4 iramubwira ngo noneho ndakubohora nkujyane Yerusalemu noneho ndakubohora ni nushaka ko tujyana i Babuloni nzakugirira neza ariko nudashaka ko tujyana urorere dore igihugu cyose kiri imbere yawe aho ubona hakuboneye abari hujja ndakubwiza ukuri rero garukira Imana irakugirira neza irakugirira ibambe n'umutunzi w'imbabazi atinda kurakara reka dusoze dusenge Imana y'umugisha Imana bagiriye neza gukora ko Imana isumba byose kubane nawe wa muvyeyi we udukurikiye kuri Nzamya TV Imana y'umugisha umugisha mujye mukomeza mwagure ivuga butumwa mukore subscribe na share ndetse na comment zanyu zirakenewe bundi ubwami bw'Imana bukomeze kugenda bwamamazwa hose nk'uko Kristo yavuze ngo batumye muri abana b'intama hagati y'abasagaryana natwe tuba twaje kugira ngo tubabwire iby'Imana ikora tubabwire imbaraga z'Imana Imana ishobora byose Imana ifite imbaraga Imana ifite ubushobozi Imana yimura imisozi itabimenye Imana irutse kujya muri Egiputa ibwira ngo ikora igitangaza kimwe ngo Imana ibwira Mose Aroni ngo ndabwira n'abarozi bose n'abapfumu ko mwijuru ari Imana ikora bakamenya ko Imana yakoze kandi umuntu wese waga umuntu akamwica suko Imana itamuzi Imana igiye guhangana n'abantu bitwa ngo bararoga n'abapfumu ndakubwiza ukuri ko Imana ifite power inakoside leuzonma yahamagaye Lazaro yapfuye mu gituro nawe yakuneshando yakurwanirira yahamagaye yakaza ku kidendezi hari umuntu urema nyuma y'imyaka 38 ikavuga ngo fata uburiri bwawe bwikorere nawe uyu munsi wafata igisasiro cyawe wori kwa muganga wori mu bitaro warwaye kanseri warwaye diabete warwaye imitsi Imana ikukure ku gisasiro mu izina rya Yesu Imana ikongera iminsi yo kubaho Imana igwe gushikama kandi irashaka ko ukizwa neza murakoze bene data urakoze gukora subscribe kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke bukomeze bugere kure kane like ndetse na share Imana yo mwijuru ibahe umugisha mukomeze mushyikire ubwoko bw'Imana mukomeze mushyikire Nzamya TV kugira ngo ikomeze kugera kure n'abatarayimenya bazayimenye kubera ko nta hantu dutanga ubutumwa tuza twasenze Imana ntabwo tujya tuzanga tutasenze Imana
ariko Imana yaramubwiye ndimo nitegura kuza ahangaha nayibwe yaramubwiye ngo mbwire abantu bose batuye isi umuntu witirirwa izina ry'Uwiteka ngo ndi umukozi w'Imana ngo ndi apotre runaka wapanze imodoka kugira ngo wimikwe ndetse wabwiye muri Korali upanze imodoka ijambo ryatubwiye muri Yeremiya 12:5 havuze ngo ubwo mwasiganwe n'abanyamaguru baragusiga unaniwe ngo mbese Yorodani ngo mbese modere muri mu gihugu cy'amahoro ngo mbese Yorodani niyuzura muzagenza mute ndakubwiza ukuri ko wagiye kumujya kunupanze werekanye ubutunzi bagendereye kuri costume wambara Deka numpagani yayambara nutazi Kristo arayigura akayambara ariko ndakubwiza ukuri ko kora iby'Imana ishaka hahirwa wihanganiye mugerageza ko namara kwemerwa woni yako wanditse urwandiko ngo nuzahabe ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranye abayikunda nawe mwino nibwo mama nubwo waha Imana umutwara akaba agiye kurusenya Imana nigiye kubyikorera humura papa nubwo waha Imana umugore wawe akaba agenda mu nzira zitakunejeje humura Imana igiye kwigereramo witera comment nyinshi wigenda ubwira abaturanyi bose n'inshuti n'abavandimwe ko umugore yakunaniye ko umugabo yakunaniye aho takambira Imana kugira inama Imana yakugirira neza bene data dusenga Imana murakoze ko mujambo ry'Imana turashimiye Imana yo umugisha reka dusenge iminota mike cyane dusigaranye Imana tuyiragize message imaze gutambutsa ibwira bera bayo ibwira bayimenye ndetse n'abatarayimenye bazayimenya kuko ari kwizerwa njya mbwira abantu ngo numbwira ko Imana itabaho ntabwo nzagutuka kubera ko ntagira kwiyereka na Sauli yarayibonye kandi yitwa Paulo ndakubwiza ukuri ko Imana yabishatse wararuvuyeho uri nimba uri umupfumu uri mu raguru naze twararagushe enitakosi na wi natwe turabizi uri gutera imbuto uswayika abantu ndetse n'izo mbaraga ufite Imana igikora mu bubiko n'abakoniko bazitaye mu nyanja kugira ngo Yona ajye kuburwa kubw'Imana Ninevi ndakubwiza ukuri va mu byo wibwira si Imana itegeza kugirira ni byiza si bibi kugira ngo ibarimo umutima w'ibyo muzabona hanyuma Imana ibamugisha mu izina rya Yesu reka dusenga Imana turagushimiye Uwiteka Imana ikomeye eni ezita imazere shawa era topita kuza ina lamo shakoza ela eni na wisi edika sotila ma abantu satani yagiye azirikamana isumba byose Imana igendera kwa cherubi igatabara umuntu wayo Imana yandikishije inzandiko zikomeye tugenda twigira ibikomeye mu izina rya Yesu senga umubyeyi wese ufite umutware udakijijwe kugira ngo akizwe iyo umuntu afite urugo rugiye senyuka navuga ubutumwa iyo umuntu afite urugo rurimo amakimbirane no habonekamo impfu za hato na hato mu izina rya Yesu ndasengera uyu mubyeyi uri kunyumba uri kureba Nzaramya TV kugira ngo yacire kuhoka umwakira urugo rwose Satani yarahiritse nubwo afite umugabo w'umushumba ariko muraza kunyeke nubwo afite umugabo w'umudiyakoni ariko amuraza kunyeke shenita kuza ina nubwo ari umuririmbyi umugabo amuraza kunyeke nubwo ari umuyobozi muri government runaka ariko amuraza kunyeke ndasenga Imana kugira ngo ihindure uyu mutware uyu mugore uri gushaka gutuma umugabo we mu izina rya Yesu uyu mukobwa ushaka gutana muri korali ngayivemo yigendere ahantu hose uzajya uzasanga Imana ndakugaruza imbaraga zidasanzwe mwino korali Imana nk'ushaka Imana izaguhemba Imana izakugirira neza mwino ukiranukira ahantu hose uri nudakiranuka uzapfa turasenze cyane twizeye Uwiteka Imana ikomeye tabara bera bawe tabara abakozi bawe mu izina rya Yesu hari abo twagiye twumva ku nkoranyambaga zitandukanye ku mativa atandukanye ku mateleviziyo atandukanye Mana isumba byose bari baravuze izina ryawe bari barakumenye ndabasengeye cyane kugira ngo bongerere mwami izindi mbaraga kandi baravuzwe cyane ariko ntabwo twitaye kuba bavuze ahubwo turabasengeye bakuru bagiye mu izina rya Yesu hari umuntu uretse kuririmba kubera ko bamusebeje muri korali hari umuntu uruve mu ivugabutumwa
no kubera ko bamuvuze mu itorero rya Mwiza bakabimenya garukira Imana. Ntabwo twaje gukorera idini, twaje gukorera Kristo, twaje gukorera Imana isumba byose. Shikama wowe wanyazwe ubukwe kenshi, abadayimoni bakwishima hejuru. Wa mukobwa we, uyu munsi Data wo mu ijuru akuremeye ubukwe kandi dakusa idra, akuremeye ubuzima, agiye gukubakira ariko hindukira kugira ngo fondasiyo ikomezwe. Uzabigira mu ruhare nawe wa mugabo we, kugira ngo urugo rwawe rukomere no uzabigira mu ruhare. Imana igishikira umuntu wiyemeje ndetse wazinutswe ikintu, habwa imbaraga n'Imana na kutasi ego. Turagushimira Uwiteka Imana ikomeye, umwuka we namanuke. Ijambo ryawe riratubwira ngo cyakora muzahabwa imbaraga, umwuka we namanukiye kandi muzabagaho kumamiriza neza Yuda yose ni Samariya no kugira kumera y'isi. Nicyo gihe ngo umugabo akuvuga ibigwi, nicyo gihe n'abatazi Imana bayimenye, nicyo gihe n'abavuye ku Mana bayimenye. La pikotasa wida ko kariyo kwizerwa. Turagushimiye Uwiteka Imana ikomeye, urakoze kurengera uriya mubyeyi uri kwa muganga yabuze ibisenga byare. Mana dushize ibise mu buzima bwe, dupakinze ibise mu izina rya Yesu. Uyu muntu wabuze urubyaro turamusengeye cyane mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana nizimanuke, ukora ku Imana isumba byose yacire gusama bakuri Imana ikomeye. Uyu muntu urwaye indwara zitandukanye, Mana wazikoraho, wazimenagura. Uyu muntu wishwe n'agahinda tumukuye mu migozi Satani yaramuziritse yo kwiyahura mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami Yesu kubanye natwe mu ijambo ryawe. Turagushimiye ko hari icyo ukoze ndetse utabaye abera bawe. Habwa icyubahiro cyane ko bazashima izina ryawe. Singewe ahubwo niwe uvuze, niwe urangure nyaguhora ku ngoma, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo Nazareti. Amen, amen. Imana ibaho umugisha, Imana bagiriye neza. Turasoje. Imana y'amahoro ibashyigikire kandi mukomeze mukande subscribe ndetse mukore share, like ndetse ibitekerezo byanyu turabishaka kuri Nzabanya TV. Imana mwijeho umugisha. Shalom, shalom.